Yes, nongeye kugusuza nkwaye ikaze ikomeje gukurikirana ni Erickson Info nongeye kumva kuri microphone ndi Erickson. Yes, ndagusuhuje aho waba uri hose, yaba ari mu gihugu cy'u Rwanda cyangwa se hanze yacyo, buri diaspora y'u Rwanda aho muri hose ndabasuhuje, abarundi, Uganda ndetse n'ahandi mudukurikira kuri Erickson Info. Mbanje kubasuhuza. Yes, uyu ni Erickson, channel yo ni Erickson Info. Uyu munsi rero nkuzaniye impinduka zikomeye cyane. Nkuzaniye impinduka ndetse n'amateka ya telefone guhera aho zatangiriye umwaka w'1876 kugeza uyu mwaka turimo wa none wa 2025. Yes, ni impinduka zikomeye, ushobora kubyumva ukagira ngo biroroshye, ariko telefone yavuye kure mw'abantu. Yes, telefone yavuye kure, ariyo mpamvu uyu munsi ushobora kuba utunze Samsung ikomeye cyane, ushobora kuba utunze iPhone verisiyo igezweho ya none, ushobora kuba utunze Google Pixel, Sony, izitwa Ericsson ndetse n'izindi telefone zikomeye. Ariko uyu munsi nagukusanyirije amateka y'izo telefone, uburyo zagiye zikura, umwaka wa mbere zahereyemo zikorwa 1876 kugeza 2025. Ese impinduka zagenze gute kugira ngo tubone telefone uyu munsi wa none dukozamo urutoki ibintu bigenda, ifoto tuyifotora ikaza imeze nkaho ari umuntu twifatiye tukamushyira muri telefone? So byagenze bite? Telefone ya mbere yari imeze ite? Yakoraga ite? Ngiye kubikwereka mu kadokumentari gato nagukoreye k'amafoto. Telefone rero uri buze kubona waba warigeze gutunga. Nubonamo telefone wigize gutunga cyangwa se wigize kubona ku nshuro ya mbere, uze kutwandikira uvuga ati iyi narayitunze yo mu mwaka. Ndaza gushyiraho umwaka ndetse n'izina rya telefone muri comment, baza kutubwira ngo iyi narayitunze cyangwa se nzi umuntu wari uyifite, nayibonye bwa mbere kuri iyi nshuro, uraza kutubwira muri comment. Yes, uyu ni Erickson, channel ni Erickson Info. Reka nizere ko amaze gukora subscribe, niba utarayikora yikora aho hasi, ukore kuri like ndetse muri comment tuze guhurirayo utubwira telefone waba warabonye bwa mbere cyangwa se arize gutunga. Yes, uyu ni Erickson, reka tubane muri iki kiganiro dukurikirane akantu ku kandi aho telefone zahereye. Yes, welcome.
Yes, reka ngushimire we tugiranye kuri uyu munota ukomeje kumva ni Erikson. Reka nizere ko ugiye kujya muri comment ukatubwira telefone waba warabonye ku nshuro ya mbere, cyangwa se nawe iyo wigize gutungaho, niba hari niyo utunze muri iyi minsi nayo itubwire muri comment. Niba ari yagutunguye utwandikire. Ikindi kandi niba ushaka kugana group ya WhatsApp ya Erikson Info, ndayipininga hasi, iraba ari comment ya mbere muri comment section, wayinyuramo ugana group ya WhatsApp ya Erikson, aho tuganirira byinshi ku biganiro twazagukorera ubutaha, ndetse n'ikindi kibazo wakifuza kutubaza byose tubikorera muri group ya WhatsApp ya Erikson Info, iraba ari comment ya mbere hasi, ndayipininga muri comment section. Yes, uyu ni Erikson Info, channel ni Erikson Info, naho ngewe ndi Erikson. Yes, tuzahure mu biganiro by'ubutaha.